Ubahe Imana, dusenge. Imana, twongeye kuba twese imbere, tugushimira kuri Imana ikomeye kandi Imana ihambaye. Turagushimira ko twicaje hano ano masaha, turagushimira ko umugisha akomeje kuduha, ko watugejeje hano nta kibazo, nta kintu kibi kituzanye, ari ukubera ineza yawe n'urukundo rwawe. Bana natwe muri kino kiganiro, dufashe gusubiza nk'uko bikwiye, utugenderere, uduhereze ubwenge, utwambike igikundiro cyawe, kuko uri Imana ikomeye kandi Imana ihambaye. Sinkubwira byinshi kuko uduhereza ibyo dukwiye, kuri Imana ikomeye kandi Imana ituzi. Amen. Amen. Arakoze cyane Nshuti Divine Muheto. Ni irihe zina ukunda muri ayo ngayo? Ah, ni Muheto. Yeah. Muheto, ntabwo hari impamvu, birumvikana. Ninde mukuru muri mwebwe uko muri batatu hano? We ni Darina. Darina. Ni njyewe. Darina. Ni Darina, ni njyewe. Darina, ni iki wakoze muri bootcamp abantu mwahuriyeyo bazajya bakwibukiraho? Sha, abantu Icyo wakoreyeyo uzi bazajya bakwibukiraho? Bo, njyewe. Ngenda gikeka. Eh? Bo, ubundi igihe nyine twese twabanye neza. Muzakibikiraho. Ikindi ni uko wenda, okay, byaravuzwe cyane nyine kubera talent iki, nako nyine bazakibuka. Njye nkubajije icyo bazakwibukiraho, nicyo nkubajije kimwe. Ni ubu nyine kurapa, ni ukuririmba. Kuririmba. None se na mbere yo kujya muri Miss Rwanda biriya bintu wari ubyifitemo? Gusa nyine ntabwo navuga yuko nabihaga wenda agaciro. Nyine hari wenda, okay, ni kwa kundi nyine umuntu aririmba yabuze icyo gukora cyangwa se akarapa nyine byamucanze, tureka mbyite. Birashoboka se ku buryo umuntu yarapa kuriya bipfuye kumuzamo? Sha, ni ukuri nyine twese. Ko yewe ni umukobwa wa Kendrick. Kendrick Lamar. Yewe. Yewe, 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 yewe. Ntabwo ari.